ushobora kuba ufite imyenda utacyambara cyangwa se wambara ukagenda ufite isoni nyinshi cyane kubera ko yagiyemo ibizinga ariko uyu munsi muri ubu buryo butandatu ugomba guhitamo bumwe utangira ugakoresha ubundi noneho ikintu kitwa ikizinga kigasigara ari inzozi ku myenda yawe hallo rayiti girivazi ni iziriko mumeze neza aho muri hose nanjye meze neza uyu munsi tugiye kuganira ku buryo butandatu uzakoresha ugakura ibizinga mu myenda yawe mushobora kuba mufite imyenda ya myenda yawe yagiyeho ibizinga bigiye bitandukanye akaba ari imyenda mwamaze kubika mutagitekereza kwambara ariko iyi video ikuzaniye ibisubizo bitandatu cyangwa se uburyo butandatu uzakoresha kuri ya myenda yawe ikongera igasa neza cyane niyo wanatekereza ko yigeze kugeramo ikizinga ni uburyo butandatu wowe urahitamo ubukoroheye aba ari gukoresha kuri ya myenda yawe mbere y'uko ubukurikirana ndagusabye kora sabusikarayibe niba utarayikora kandi n'aho wayikoze ndagushimiye cyane wakoze ikintu cy'agaciro cyane kuri njye uburyo bwa mbere uzakoresha ni ugukoresha umutobe w'indimu ahangaha uburyo uzabikoramo uzafata wa mutobe w'indimu uwushyire ahantu hose hari ikizinga kuri wa mwenda wawe noneho numara kuwushyiraho uzategereza iminota cumi n'itanu noneho nyuma yayo uze kuwufata uwufure bisanzwe uwuvugute n'amazi n'isabune ubundi nyuma uzabona cya kizinga cyashizeho ubone umwenda wawe wasigaye wari ubuki bukeye cyane mbese usa nkaho utigeze ugeramo ikizinga uburyo bwa kabiri ni ugukoresha arukoru ahangaha uzafite arukoru wisuke nta hantu hari ikizinga ku mwenda wawe noneho nyuma yaho uze kuvuguta bisanzwe ahangaha ikizinga kizahita gishiraho uhita ubona umwenda wawe ukeye uburyo bwa gatatu ni ugukoresha poroduwi zikoreshwa mu kudefiriza ahangaha uzafata poroduwi noneho usige ha hantu hari ikizinga ku mwenda wawe ubundi utegereze umwanya muto noneho uze kuvuguta bisanzwe nk'uko usanzwe ufura imyenda yawe ahangaha ibizinga byose uzasanga byashizeho igihe uzaba ufite ibizinga byinshi mu mwenda wawe ukabona biribuze gufata igihe kinini tuzafata poroduwi uyishyire mu mazi uyivange neza namazi noneho ushyiremo wa mwenda wawe uwinikemo nyuma y'akanya gato ufure bisanzwe noneho ibisinga byose bize gushira muri wa mwenda wawe uburyo bwa kane ni ugukoresha vinengi iya vinengi dusanzwe dukoresha Turimo gukora salade nayo ni ingenzi cyane ku kuba yagufasha kukuye ibizinga mu myenda yawe uburyo uzayikoresha uzafata litiro ebyiri z'amazi noneho wongeremo agace k'agakombe ka vinengi ubundi ufate uwo mwenda wawe urimo ibizinga uwushyiremo winykemo byibura iminota icumi cyangwa se cumi n'itanu noneho uze gufura bisanzwe ibizinga byose bizashiramo uburyo bwa gatanu ni ugukoresha umunyu ahangaha mu gihe waba ufite umwenda wagiye ikizinga cya wayini cyangwa se cy'amaraso uyu munyu uzagufasha cyane uburyo uzagukoresha uzafata umunyu uwusigeho ahantu hari ikizinga ubanje kuhatoza ni ukuvuga ngo uzafata umwenda wawe uwutose noneho ushyireho umunyu numara gushyiraho umunyu uzategereza iminota cumi n'itanu noneho nyuma ya ya minota ufure bisanzwe ikizinga kizaba cyamaze kuvaho murumva ko nta mpamvu yo kurwana cyangwa se kuvugana niba wagiye muri pati bakaba habayemo impanuka runaka bakumenyeho se cyangwa se ku zindi mpanuka ugira ibindi bibazo amaraso kujya se ku myenda yawe ntabwo ari ngombwa ko uvuga nabi cyangwa se ngo bibe ibibazo birebire cyane cyane ko igisubizo tumaze kukibona umunyu ukoresha buri munsi wakubera umuti ukagukiza byaba bibazo wagira naga na bagenzi bawe byo kuvuga ngo barakwanduje cyangwa se n'ibindi iya gatandatu ni ugukoresha amoniyasa isanzwe ikoreshwa mu gusukura ibirahuri by'inzugi cyangwa se n'amadirishya ahangaha amoniyasa nayo izagufasha mu kuba wakura ibizinga ku myenda yawe ushobora kuzumva bayita amoniyasolushiyoni cyangwa se bayita amoniyahayidorogiside nayo izagufasha cyane ni sipureyi uzagenda usipureyinga ha hantu hari ikizinga ku myenda yawe noneho ugategereza iminota cumi n'itanu nabwo ukaza kuvuguta bisanzwe nyuma ya ya minota cumi n'itanu mu gihe waba ubonye byabiziga bitarimo gushyiraho ku myenda yawe ukabona bikomeje kutavaho wakongera ugasipureyingaho noneho ukavuguta birangira bishizeho nayo irafasha cyane ntabwo wahangayika kubw'ibizinga uyifite murabona rero ko ubu buryo butandatu bwose ari uburyo bworoshye kandi buhendutse uzakoresha imyenda yawe igasigara iciye kubiri n'ibizinga oya rwose tuwenti tuwenti wani ntabwo ukwiye kubangamirwa n'ibizinga kandi hari uburyo bworoshye ukwiye kubikura ku myenda yawe gusa hari ikindi nababwira kuri ubu buryo twagiye tuvuga busaba gusokinga cyangwa se kwinika imyenda yawe mu mazi igihe kigera ku minota cumi n'itanu ntabwo bwaba ari uburyo bwiza mu gihe waba uzi neza ko imyenda yawe isanzwe iva amirangi rero niba ubizi neza ko umwenda wawe uva amirangi byaba byiza udakoreshejeho ubu buryo bwo kubanza kuwunika Nizere rero ko iyi videwo yagufashe cyane niba ufite igitekerezo cya videwo wifuza ko nazakora ndagusabye byandike muri komenti ubundi nzayigukorere nk'uko ubyifuza kandi nawe utarakora sabusikarayibe ndagusabye yikore ujye ubona videwo z'ubwenge zajya na apulodinga wowe wakoze sabusikarayibe nawe warebye iyi videwo ndagushimye cyane kandi ndagukunda cyane reka nkusezerere tuzabona muri videwo y'ubutaha bye